biravugwa ko umujyi wa Bukavu ari utahiwe kugira ngo inyeshyamba za M23 zize kuba zabasha kuba zabohora abaturage nabo batuye muri uyu mujyi wa Bukavu. Naho Perezida Antoine Felix Tshisekedi we yatangaje ko nyuma y'uko atsinzwe bidasubirwaho n'inyeshyamba za M23 ku mirwano yabaye muri iki cyumweru kiri kurangira, ko nta kindi gisigaye usibye kuba yakihorera kuri uyu mutwe wa M23 ndetse n'abafatanyabikorwa bawo. Ese M23 ko bivugwa ko iri kumanuka yerekeza i Bukavu yabigezehe, cyangwa se operasiyo zo gufata umujyi wa Bukavu zaba zimeze zite? Hano ni kuri Real Vibe. Wowe uhageze bwa mbere nakugira inama yo guhita ukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bikugereraho ku gihe. Yego wabyumvishe neza nk'uko ubibona aha ku mashusho. Rero abaturage bo mu mujyi wa Bukavu nabo barubiwe, nubwo batabivuga kubera ko ariho leta yakoreraga mu mujyi wa Goma yahungiye. Abaturage bo mu mujyi wa Bukavu rero nabo bifuza kuba babohorwa n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 nyuma y'uko abaturanyi babo bo muri Kivu y'Amajyaruguru cyangwa se i Goma babahamagara bakabavugisha, akababwira bati tufite umutekano tutigeze twabona mu mateka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero nubwo bitavugwa cyangwa se abaturage batabigaragaza bo mu mujyi wa Bukavu, nabo bifuza kuba baza kuba babohorwa n'uyu mutwe w'inyeshyamba uharanira ubwigenge bw'abaturage bose b'Abakongomani hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo baturage rero batuye Bukavu ntibabivuga, ariko nabo banyotewe no kubona ingabo cyangwa se inyeshyamba za M23 zigera muri uyu mujyi kugira ngo zize kuba zabasha kuba zabakiza abakatanyama. Hano ni kuri Real Vibe. Ahangaha rero tugiye kurebera hamwe ese koko inyeshyamba za M23 zaba ziri gukora igikorwa cy'ubumuntu cyo kugira ngo zibe zabasha kuba zamanuka zijye kubohora abo baturage batuye mu mujyi wa Bukavu. Ese zaba zigeze hehe nk'uko bivugwa, cyangwa se nk'uko ibinyamakuru bitandukanye biri bigarukaho bivuga ko umutwe wa M23 waba uri gukora ibikorwa byo kumanuka kugira ngo bize kuba byajya uze kuba wajya gutabara cyangwa se kubohora abo baturage b'i Bukavu aho abakatanyama b'Igoma baba barahungiye. Reka tubirebere hamwe, cyangwa se reka tubirebere kuri iyi karita ivuga ko ishushanya uduce tumwe na tumwe tugaragaza aho ingabo za M23 zaba zigeze zerekeza mu bice byo muri Kivu y'Epfo cyangwa se mu mujyi wa Bukavu. Yego nk'uko nari mbigarutseho, abaturage b'i Bukavu bari kwibaza bati se aba bavandimwe ba M23 baba bageze kugira ngo baze kudukiza aba bakatanyama cyangwa se izi ngabo ndetse na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange? Nk'uko mubibona hano ku ikarita, Rucuro yarafashwe, Masisi irafatwa, Sake irafatwa, Goma irafatwa, imijyi ikomeye yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru, imyinshi yagiye ifatwa n'uyu mutwe w'inyeshyamba wa M23. Abaturage rero b'i Bukavu rero nabo nibo bashonje bahishiwe nk'uko mu Kinyarwanda babivuga. Nk'uko mubibona rero kuri iyi karita, abashakashatsi bamwe cyangwa se n'abatuye muri izi nce zo mu burasirazuba cyane cyane ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu bavuga ko umutwe wa M23 uri kumanuka werekeza i Bukavu kugira ngo uze kuba wabasha kuza kuba wahangana n'inyeshyamba n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bose bakandamije abaturage ba Kongo kugira ngo aba baturage nabo baze kuba babasha kuba batabarwa n'izi ngabo za M23. Bivugwa ko izi nyeshyamba zimanuka
abaturage ngo bamwe batangiye kubona ko zageze mu gace ka Kalehe. Kalehe ni nka kimwe cya kabiri nyine aho ngaho, iyo uvuye Goma mujyi Bukavu ni nko muri kimwe cya kabiri werekeza mu mujyi wa Bukavu. Nyuma y'uko bazava aho bita Kalehe bazerekeza aho bita Kavumu, uva aho bita Kavumu uhita werekeza mu bice bigize umujyi wa Bukavu cyangwa se mu mujyi muri kapitale ya Kivu y'Epfo. Kivu ya ruguru kapitale yayo nk'uko musanzwe mubizi ni Goma, igikurikiyeho rero ni ukuza kuba baza gufata kapitale ya Kivu y'Epfo ariyo Bukavu. Rero ku kijyanye n'abaturage batuye i Bukavu bari kwibaza bati se M23 natwe izaduha amahoro nk'uko abaturanyi cyangwa se abavandimwe bari i Goma bamerewe neza? Mushonje muhishiwe kubera ko bivugwa ko M23 gahunda ifite ariyo kubohora abantu bose baboshywe n'abakatanyama. Hano ni kuri Real Vibe, bibaye ari ubwa mbere unyumvishe wahita ukora subscribe kugira ngo n'ubutaha tuzabane cyangwa se n'ubutaha uzakurikirane ibiganiro byacu byose. Nk'ibisanzwe nge nitwa Eric wacu, iyo ukoze subscribe nanjye uba unshyigikiye mu buryo bwose bushoboka.